ngira ngo murabibonye kabisa byari byishimo cyane misa yayobowe na padiri mukuru wa paruwase ya Mwange Alexandre Gasigwa ngira ngo mwabibonye ko abanyeshuri bari baguwe neza cyane bamerewe neza nyuma y'ibyo rero twahise noneho twinjira muri show twese twinjira muri show ngira ngo mutangiye kureba noneho dore nuko byatangiye tunafatiraho kwanza murebe uko byagenze Neza.
bakobwa urumbere kubura cyesha izindi nyesha za kirambo wambere mu burezi wambere mu burezi kirezi ya gatolika wambere mu burezi yewe bashitsi bibacu nuko rwose nuko binda kiriziya ni ya mbere barangwa n'urukundo.